bagaho impeto ziri abirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ndi umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo vagino ugiye nk'andi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Reka mbaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro indashyikirwa za Karere ka Nyaruguru. Mu gukomeza kwimakaza indangagaciro z'abanyarwanda, abakozi ba Karere ka Nyaruguru bakora ku cyicaro cy'akarere ndetse n'abagize biro y'inama njyanama ya Karere ka Nyaruguru basuye ingoro y'amateka yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Iki gikorwa cyo gusura iyo ngoro cyari kirangajwe imbere n'umuyobozi wa Karere ka Nyaruguru Abdiko François ndetse na Vice Perezida w'inama njyanama ya Karere ka Nyaruguru. Mu kiganiro indashyikirwa za Karere ka Nyaruguru cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'uruzinduko rw'abakozi b'Akarere ka Nyaruguru ndetse n'abagize biro y'inama njyanama mu gusura ingoro yo guhagarika Jenoside. Ndi Theo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese. Mu mpera za 2017 nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yatashye ku mugaragaro ingoro y'amateka yo guhagarika Jenoside. Kuva icyo gihe abantu banyuranye bagenda basura iyi ngoro ngo babashe kumenya amateka nyakuri ndetse bafate n'ingamba zo gusigasira umuco nyarwanda n'umuco wo kwitangira igihugu. Ni muri urwo rwego abakozi bakorera ku cyicaro cy'Akarere ka Nyaruguru ndetse na biro y'inama njyanama y'Akarere ka Nyaruguru basuye iyi ngoro y'amateka yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Aba bakozi bakigera ku ngoro batambagijwe ibyumba byose bigize iyi ngoro uko ari 11. Basobanurirwa umunsi ku wundi uko Jenoside yateguwe ndetse n'uko yahagaritswe n'ingabo za RPA, banagera hari hashinze imwe mu mbunda nini zakoreshejwe muri uru rugamba. Ni mpamvu ki iki gikorwa cyatekerejwe n'ubuyobozi bw'Akarere ka Nyaruguru? Uyu ni Habitegeko François, umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru. Urugendo kuri iyi ngoro, murabizi iyi ngoro amateka yayo, ni ingoro y'amateka y'urugamba rwo kubohoza igihugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubuyobozi n'abakozi b'Akarere ka Nyaruguru twifuje gusura iyi ngoro mu rwego rwo kugira ngo dusobanukirwe n'amateka y'urugamba rwo guhagarika Jenoside. Birahuye cyane kuko twari tuzi n'ubundi gihe nari nagize amahirwe yo gusura iyi ngoro mbere, mbona ko bishobora kuduha amasomo akomeye cyane mu mikorere yacu ya buri munsi. Murabizi dukora akazi dukorera abaturage, tuba dufite intego twiyemeje tugomba kugeza ku baturage bacu. Rimwe na rimwe ugasanga abantu baganya, nta bushobozi buhagije buhari, ibi ngibi twabigeraho dute? Ariko ngira ngo umuntu yavuye hano ahita abona ko mu by'ukuri gushaka ari ugushobora. Aha ngaha rero twabikoze ku bushake kugira ngo abakozi bacu basobanukirwe neza naho u Rwanda rwavuye, biduha imbaraga rero yo kurinda ibyagezweho ariko na gutera ikirenge mu cy'intwari z'u Rwanda zabohoye u Rwanda. Nyuma yo gutambagizwa aha hantu, abakozi bahawe umwanya babaza ibibazo ku byo bagiye babona, ibyafashe gusobanukirwa neza uko iki gikorwa cyagenze. Abakozi nyuma yo gusura ingoro bemeza ko havanye umuhate wo kongera imbaraga mu kwesa imihigo yabo. Hano nakuyemo bwinshi mu by'ukuri kandi bushimishije, burimo n'ubutumwa bwiza binahuza neza n'inshingano zanjye mfite mu kazi ka buri munsi nk'umuntu ushinzwe kubungabunga ibimenyetso n'amateka y'inzibutso ndetse no gusigasira ibimenyetso bya Jenoside kugira ngo bitazangirika. Isomo rero nkuyemo rikomeye nuko mbonye ko uburyo twasobanuraga abantu tubutse byinshi, ko uburyo koko ingabo z'u Rwanda zahagaritse, ingabo za FPR zari za FPR inkotanyi zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Rero nkuye isomo rikomeye uburyo zitanze, zakoresheje imbaraga zose zishoboka, uburyo zari nkeya zigahagarika bageze hano muri Gisenyi ari bake bagahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo nungutsemo gikomeye tujya tugira nk'abantu batanga ubuhamya, kimwe mbonye nungutsemo ni ugutangira kwandika, ni ugutangira intambwe yo kwandika ibimenyetso natwe kugira ngo bikomeze bisigasirwe, noneho natwe abasura bazajya bagira inzira
uko jenoside yatangiye bajye basura banabireba no buryo twumva twazakorana n'ubuyobozi bigashyirwa muri uwo murongo. Noneho icyo numbukiyemo nk'umukozi nanjye najyaga numva izi ngabo 600 zaje muri CND mu by'ukuri nkibaza ukuntu zasohotse CND n'ahantu ku cyicaro cyari cy'igihugu mu by'ukuri mu mujyi wa Kigali zikabasha guhangana n'abanzi ndetse zikanarokora Abatutsi. Nanjye ni isomo rikomeye kuyemo. Umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru atura urugendo abakozi rugiye kubabera imbarutso y'imbaraga mu kwesa imihigo kuko wabonye uko umuntu yitanga ndetse ashobora no gupfa, bityo bo kubira icyuya ngo u Rwanda rutere imbere bikaba bitazabananira. Ahangaha twabonyemo n'amateka y'abantu ba Nyaruguru birwanyeho, nubwo byari bigoye kubageraho kugira ngo babohorwe nk'abandi ku gihe, ariko n'abaturage baho birwanyeho ngira ngo ababashije kubibona. Mwabibonye abasaza b'ibitare icyo gihe bari bagifite imbaraga, babashije gukiza abantu benshi Abatutsi bahigwaga muri icyo gihe. Babwira ngo ntiducike intege, nubwo wenda tutabonye umwanya mwiza ntabwo dukwiye gucika intege. Aba basirikare 600 bari hano mu bisako bari bahanganye n'12,000 ariko ntibacitse intege ngo bibatere ubwoba. Bari bafite ibibunda binini, bo bafite utubunda dutoya, ariko barakomeza barahangana mpaka kugeza batsinze urugamba. Natwe rero abakozi bacu nabasaba icya mbere kudacika intege, icyo ni kimwe. Umwanya twagize ntubakange, twabaye ba 24 ntacyatangaza ko dutangiye umunsi dukoranye umurava, dukoranye ubudatsimburwa, dukoranye kwihangana n'ubwitange nk'ubwo twaboneye kuri aba basirikare bari hano ndetse n'ingabo za RPM muri rusange. Izo ndangagaciro zabo tugerageje kuzikoresha natwe tukazigana, ntacyatuma tutaba n'aba mbere. Urumva ibyo ni akantu gato ugereranyije n'ibyo aba bantu bahanganye nabyo, kandi bari abantu nkatwe, bari abasore nkatwe, bari bafite inyama n'amaraso nkatwe, bari bafite ubwenge nk'ubwo dufite. Ni ukuvuga rero ngo icyo twakora ni ugutera ikirenge mu cyabo mu gukorana ubwitange n'umurava no gukorana urukundo n'ishyaka by'igihugu. Ibyo byatuma rero n'umwanya twariho tuvaho tukaba twaba n'aba mbere. Icya kabiri ni ubudatsimburwa. Iyo umuntu akora ahura n'ibibazo bikomeye, ariko aba bantu batweretse ko rwose nta muntu wari kubaveba abantu 600 iyo babona 12,000 bakiruka bagahunga. Ariko noneho utekereze kuvuga ngo no, ikibazo kiri imbere yacu ntabwo dusubira inyuma. Natwe rero ibibazo bibangamiye abaturage bacu, byaba iby'imibereho bimwe twita human security, ibibazo by'umwanda, ibibazo by'abana bagwingira, ibibazo by'ubukene bigihari, ibyo ngibyo ntibikwiye kuduca intege, ubwo tukwiye guhangana nabyo kugeza tubitsimbuye nk'uko aba basirikare batsimbuye za ngabo zose mwabonye, bya bigo byose bikomeye bifite morale, bifite amafaranga, bifite bafite uburyo buke cyane kandi barangije baratsinda. Ibi rero biratwigisha ko icyo umuntu yiyemeje yafite intego ifatika igaragara abishatse yabigeraho. Reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro, wasura urubuga rwa interineti rw'Akarere ka Nyaruguru www.nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa w'Akarere ka Nyaruguru 41 60. Iki cyari ikiganiro indashyikirwa, njye na Leteo Breze Kigabo. Ibihe byiza kuri mwese. Habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga, ariko ubu dufite mbirasi mu murenge. Ndi umuturage, ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga, ubu ndayakoresha mu buhinzi. Iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongoro, ariko ubu nta tandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi, kuko twicaye neza, tumeze amadepite, amazu meza asobanutse.